abanyarwanda kazi benshi navuga ko umwe iminsi babaye navuga ko ari ubusirimu batagira agaciro batagikunda ikintu cyo gucika kandi kiriya kintu navuga ko abagabo benshi baragikunda kuko araza akavuga ati ibyo mugore wanjye ntayo afite kandi hari aho nagenda yihasanga mbona arasaba ndayikeneye hano dufite akantu tuguha kagufasha ikaza vuba byihuse kandi birababaza byesiye bityo birababaza we ntabyo uzi ariko birababaza iyo utwo kuntu uri kugakoresha iraza kandi mu gihe gito kandi utababaye nk'uko wababara mu buzima busanzwe utagakoresha kuri uyu munsi twasuye inzobere mu bijyanye n'ubuzima bw'abari n'abategarugori inzobere mu bijyanye no kugira inama abana b'abakobwa cyangwa se abitegura kurushinga ariko ngo hari n'abaruba bararushinze ariko batafite icyo bibwira babuze uko ngira n'abatindiye rero reka twakire umutumirwa twamusuye aho akorera acuruza imiti itandukanye urwaye bivura ntabwo mbuze iki kirimi ntabwo nakize mu ishuri ariko aragenda bidusobanurira reka tuguhe ikaze murakoze Imana umeze neza turagira ngo utangire wibwira abadukurikiye uriwe aha tugusanze unadukomereza ku bijyanye n'ibicuruzwa ucuruza nitwa Uwamahoro Jacky nkorera kampani yitwa Ekateni ni kampani icuruza imiti ariko yo mu bimera iyo miti yose iba ari amavuta ari ama oyili buri oyili ifite ikintu runaka ivura yego nk'urugero yibarwaho cyane urugero dufite nk'iyi oyili ya karawe ivura amibe ayinyweye arwaye amibe amibe irakira ko niba ari umuceri se oya ni imbuto ntabwo ari umuceri ni izindi mbuto indi ivura amibe ubwo ufata ikintu urya cyangwa unywa ugafuruta kubera amibe iyo unyweye nyuma y'iminsi itatu umeze neza amibe iba yashize dufite iyi ngiyi ivura anasitatike ivura za ndwara z'uruhu umuntu akaba uri kuzamo ibara ry'umweru uruhu arisiga uruhu rwe rukongera rugasa neza nta kibazo dufite imiti myinshi dufite inanura ibyibushya ushobora kuwusiga ahantu ushaka kunanuka akananuka mu gihe gito cyane niba ari inda niba ari ukuboko ugasigaho akananuka mu minsi 29 dufite umuti w'uruhare ushobora kwisiga mu minsi 20 uruhare ukaba washize umusatsi wawe neza ikiwarata dufite kuri amaribori dufite inkovu kuri amasunyu yongerera imbaraga abagabo mu mibonano yongerera abagore amazi n'ubushake dufite iy'umugongo uribwa mu ngingo sinezite asima uwo wongerera abagabo umuvuduko cyangwa se akanyabugabo ni ubuhe turagira ngo noneho dusobanure byimbitse iby'uyu muti uyu muti rero nkunda kubwira abantu ntabwo ari ikintu by'amahirwe ni umuti ukangura imisemburo mu mubiri wawe iba imeze nk'aho yacitse intege ntabwo uravutse uri ikirema ntabwo tukakuvura iyo wigeze kubikora nyuma bigaragara cyangwa ukajya ubikora ndetse ukabikora rimwe mu cyumweru rimwe mu mwaka cyangwa se ugakora agaturu kamwe mu ijoro uyu muti urakuvura ukongera ukabyaturuka mu mujeyi ku buryo umuntu ashobora kwisasana n'amutunaga ayishoboye kabisa ukayakora imbaraga ntuzibure ubushake n'ubundi uyu muti utandukaniye hehe n'ibindi biyobyabwenge abantu bafata ngo kugira ngo babe babasha kwemeza ababa bashakanye cyangwa bemeze umukobwa aho bitandukaniye ikiyobyabwenge biba ngombwa ko ugifata mu gihe mbere yo gukora igikorwa ariko uyu muti wo yunyweye ni kiro ari nk'aho ukumva n'imiti yo kwa muganga yunyweye ukawurangiza umeze neza na nyuma warashize ntabwo ukenera kongera kunywa mu icupa rimwe mu buzima ukangura imisemburo we ukozwe ni ibimera n'ubuki nta kindi kintu kirimo ukagurwa amafaranga angahe amafaranga ntaguhenze ibiciro ntibiri hasi cyane ese ubona biterwa n'iki kuba umugabo ashobora kuba yakoreye turi imwe yaba mu kwezi yaba mu mwaka cyangwa se rimwe mu ijoro akenshi ni siteresi iyo wabikoraga neza nyuma bikagenda nabi akenshi ni siteresi abagabo muri iyi minsi barakora cyane gutekerereza urugo ibintu turya dusigaye turya ibiryo birimo amafumbire kenshi cyane bishobora gutuma umuntu umubiri uhinduka agacika intege ku rugero runaka ku buryo
ushobora kubikora rimwe ukumva urananiwe ukumva ewana birabaye na mugenzi wawe wenda we atarangije ugahita wumva birabaye umutima icyo ugufasha ugufasha ko ushobora kurangiza kariya ka mbere ukaza gukora n'akandi kimeze neza hano gushikira aho bashikira imodoka ndetse bacuruza gushyirwa doke hari ukuntu urangiza ugahita ukwama neza kubera bya bibazo biri mu nanone n'iki ariko uri kumwe uno muti ibyo ntabwo mbese ntushobora kunywa ukabura uwo muryamana cyangwa uwo muryamana nawe mukaba adafite ubwo bushake bikaba byamera nk'aho umufashe ku ngufu icyo wibwira ko ugiye kubyaza umusaruro kikakubera igihombo mbese utekereza aho ngaho kuza neza cyane ntabwo uyu nguyu ushobora kunywa ukarinda umumaro utarabona umuntu ubonana nubwo wamara umwaka ari wowe turamubona nta kibazo ntabwo uzabishaka mu mvugire gusa ahubwo igihe cyose uzamubone bizajya bigenda neza ikindi kandi burya akambera abantu benshi karangira vuba ariko yo umuntu uwo muri kumwe mugenzi wawe akaba atari we atarasatisfe ariko iyo wanyweye uyu muti urangiza aka mbere ukaza gukora n'aka kabiri n'aka gatatu wamukomeza neza mu gihe uwo mushaka gukorana iyo mibonano atari muri mudu wewe wamaze kunywa uyu muti kandi ugomba kuba washyizemo iki gikorwa nicyo ndi kubaza ntabwo byagira ingaruka ubundi uyu muntu uri nomu iyo turi ya mbere ushobora kuyibaha igihe kinini birateye kubera ko akenshi iya mbere nawe urabizi umugabo iya mbere akenshi ntitinda ariko hari n'uwo hano urakira abakiriya benshi hari n'uza kamera ngo akikubona wambaye ubusa yitararangiza cyangwa se akigukoraho yitararangiza icyo gihe ntabwo uko bisa kose ntabwo ndaba nitegeye kuguye ko ngiye kujya mu gikorwa umugabo wanjye yaza kugenda bigenda ntabwo nabishimye agabagore benshi bamunaviramo agasatsi gake baramukubita urushyi bimushoboye na mumigabo niyo mpamvu rero uyu wanyweye uyu muti urangiriza aka mbere umuntu akumva ko wari ukora aka mbere karihuta kenshi ariko aka kabiri basi kakarindwi kagatinda kandi kanarangira ukabumva na iminota ingahe akambere iminota ingahe akabiri kamara iminota ingahe biterwa nawe n'iminota wari usanzwe umaze ushobora kuba wenda hari abantu impamvu mubajije icyo hari abantu badukurikiye bashobora kumva ko icyo kibazo gihari akavuga ati ariko se ubusanzwe umuntu ni normal ashobora kumara igihe kingana iki ngo yamenya ko arwaye ate kugira ngo yihutire gushaka uwo muti ubundi umuntu iyo afite icyo kibazo kenshi ubizi nawe ubizi ntabwo wakiri gutegura mugenzi wawe turangiza uve kuri normal bibaho mukaba mwategurana mukabarangiza mwembi n'igikorwa kitaramo bitewe n'uko mwateguranye ariko niba mwinjiranye mu gikorwa n'umuntu uragitungaho iminota ibiri ararangije umunota umwe ararangije ni ikibazo noneho ubundi kugira ngo ugende neza byagakwiye kurenza abasitari ya mbere karenga icyo gihe biba bimeze neza umeze gutyo ntiwakwiribuza kuvuga kugira ngo utegure uwo mugomba gukorana igikorwa bisaba iki mbese biva mu mutwe umutwe ameze neza umugore yariye umugabo nta siteresi igikorwa kigenda neza kandi ikindi nta kuza uvuye ku kazi sinzi uko wiriwe nawe ntazi uko wiriwe uri kuza umwirundaho turimo ibyo nta hantu biba ugomba kuza daboro tukaganira neza ukambwira ko umunsi wawe wiriwe nanjye nkambwira ko umunsi wanjye wiriwe ibintu byose mu biganiro bikagenda bigera daboro nkaza muri muto ntakuzu nyirundaho ntabwo ndi nka ibintu ntawe rero bipfira ubundi ibintu byose bipfira mu mutwe iyo mu mutwe hatameze neza ntabwo ibintu byose bipfira inama watanga inama ya mbere natanga ni uguhuza burya iyo igikorwa mukigiyemo mwembi bibaye kigenda neza kandi buriya nuko abantu benshi batabizi hari ahantu nubwo iyo byageze neza nta kintu umugabo nta kintu yakwima bamukoreye ibintu neza ibyo akeneye gushakamo akabibona nawe ibyo mushakamo ukabibona ibintu byose bigenda neza birazwi mu banyarwanda mu banyarwandakazi reka mbivuge neza tuvuge inka mu mazina yazo ntabwo umugabo w'umunyarwanda atabonye amazi nta kintu aba yabonye nta nubwo anezerwa rero kugira ngo ibintu byose bigende neza nanjye utampaye neza utampaye izo keya utagize ute ntabwo nayabona ariko
kandi dufite umuti ushobora gukoresha we mudamu amazi akaza neza umugabo bitamugoye ngo ridajya kuyahiga mu bitu bitari akagenda neza akizi kijya muri mudu agahita yabona birashoboka ko hari umugore wabaho nta mazi yafite nk'uko ariko yavutse cyangwa biterwa n'uburwayi niko aba yaravutse kuko ndabakira ubundi umugore normali yarabyaye cyangwa yarakuye inda cyangwa akora imibonano kenshi agira amazi iyo yabuze rero aba ari ikibazo hari n'igihe ariko nabwo yabura umugabo atazi kwishaka aha ahubwo aho ngaho mugani mu byashuwe niho handitse ngaho niho ubwenge buri ubu twinjiye mu isomo nyirizina Ee ya buri ariko byagenze akaba atabizi uricara we mugore cyangwa se umugabo yaba nabizi kuko akenshi umugabo araza kuguhurira hano kandi ati iyo mugore wanjye ntabwo ntaba nagize ikamba icyo gihe hari n'ikibazo cyangwa we mugore waza nka kubaza n'umugabo wawe ukabwira ati umugabo wanjye rwose nta kuntu atagira ni wanjye ufata umuti amazi akaboneka ushakiye kwiyongera abagore benshi ko urabona amazi ukayagura kandi ushatse ukabona urabona ko nawe hari ikintu kimwe hinjiraho ku buzima bw'umubiri ibi bigira ingaruka zihe ku ego ubwo urasenyuka ntabwo uzi ubwo urasenyuka buriya hari ahantu niho ruzingiye ewa niho ruzingiye pe ni gute umugabo ashobora kuba inyanda cyangwa se akaba atashobora kumenya gushaka ayo mazi biterwa n'iki ndibuza hano tugeze nta bagabo benshi basigaye babizi benshi pe barabizi kuko amajorite yabo nakira numva babizi iyo utabizi nabwo ugora abagore na ducanye ku maso umugore arababizi akakukanya nabwo ati ntabwo ari uko wabigenza bigenza gutya se nta mugore ushobora gutinya kubwira umugabo we ati ntabwo ari uko igikorwa gikorwa kubera ko ashobora kubimubwira agahita amufata nk'aho amuca inyuma ako ahantu isi igeze sinzi nimba utahabona nshobora no kureba kuri interineti nkabibona nshobora kureba muri filime nkabibona nshobora gusoma nkabibona ntabwo wakumva ko ari uko akuca inyuma ahubwo ni uko nawe abashakaga umwembi mugire wa munezero kubwira ati bigenze gutya mugabo wanjye wowe se kuri umugabo wawe ubwira umugabo wawe ibintu byose ni ugufashanya ashaka ko atayo mazi sinabyo uzi nzayikugira ariko muziko abantu benshi barabizi ko amazi bayashaka mu muco nyarwanda hari ibiranga umwari w'u Rwanda byahozeho mu muco ibyo ndagira ngo noneho bitubwiye umuzi ubundi umwari w'u Rwanda agomba kuba ameze ate yujuje izihe kriteri hari ikintu abanyarwandakazi benshi navuga ko ubu muri iyi minsi babaye navuga ko ari ugusirimu batagira agaciro batagikunda ikintu cyo gucika kandi kiriya kintu navuga ko abagabo benshi baragikunda kuko araza akavuga ati ibyo mugore wanjye ntayafite kandi hari aho nagenda yihasanga mbona bisaba ndayikeneye hano dufite akantu tuguha kagufasha ikaza vuba byihuse kandi birababaza piyesiye bityo birababaza we ntabyo uzi ariko birababaza rero utwo kuntu uri kugakoresha iraza kandi mu gihe gito kandi utababaye nk'uko wababara mu buzima busanzwe utagakoresheje ni kantu ki tutwereke uramo nyine ugakoresha ukadukoresha ntukoresha intoki gusa ko birababaza impamvu ndivuga ngo birababaza nuko mbizi ko bibabaza gukoresha iyo bikoze gutyo ariko iyo ukoresheje tuno nta kibazo ugira kandi bikura byihuse batubwiye ko abana b'abakobwa cyangwa se abitegura kurushinga cyangwa se ngo niwe utarigeze yurira aje ari ngo ashake imyeyo ngangaha ni mpamvu kwishaka bindi nawe ukibirirwa urabeho Matiyasi ibintu bikagenda neza cyane uyu muti ntabwo uhenze mu bihumbi icumi gusa uba wumva abakobwa bari hanze aho kuba babasha kuyigonderara siko bagura n'uw'amazi ariko n'uw'iki ngo ngira ngo uguze uwo w'imyeyo n'amazi aba yaje yagenda ntawe ubihurira eh nyamukara bigenda bityo ushobora kuba uyifite inagera ku bitsi ariko ntayo bitewe n'iki bitewe n'uko uteye uterere y'abantu iratandukanye anavana nimero gakondo yakubwiye ko yuri normal warabyaye warakwiye inda cyangwa se ukora sekisi cyane iyo byanze rero ese ikibazo giterwa n'iki
Я не знаю, как это делать. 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 Я Я не знаю, что это. Я не знаю, что это. Ijana ijana bari bagaze bite abagabo baraza benshi benshi pe bafite ikibazo basiko nako abagabo bacu bafite ibibazo abagabo banyarwanda bafite ibibazo ngo si n'abanyarwanda gusa n'abanyamahanga baraza hano hanze turayohereza abagabo tukujya ku ma YouTube turohereza imiti hanze donc ni ikintu kiri ku isi ntabwo ari mu gihugu cyacu gusa ku isi ni ikibazo kihari abagabo benshi ebana byarabananiye Я не могу. Я не могу. Я не могу. Я не могу. Я не могу.
baba impanuroza rega kera twari nicaraga ku ishuri tukaganira abantu bajya kwa nyogosenge kuganiriza kukubwira bigenda gushya na gushya ariko ubu ngubu umwana abana aba ari ku ishuri muri vacance aracyafite andi masomo ntabwo abona umwanya wo kujya muri vacance bajye gusura amafamiye cyane cyane mu byaro ugasanga abana donc babaho aba mu rugo nta kindi kintu niba avuye ku ishuri ni mu rugo nawe iyo ahageze ntabona mama kubera akazi umwana agakura ibibona uzo bishobora kuzagira izihe ngaruka ejo hazaza bibaye bidakurikiraho cyangwa ababyeyi bicyamuye bibaye bidahawe agaciro ngo ababyeyi babikosore hakiri kare ingo z'abana imbere zazagira ikibazo kubera ko n'umwe iyi minsi ikiriho ariko noneho purisi biguma kuba gutya ingo zizagira ikibazo pe inama rero natanga ku babyeyi ni ukwegera abana b'abakobwa cyane cyane bakabaganiriza ku bijyanye n'uburyo yabigenza. Umwana w'umukobwa ashobora gutangira kujya muri iki cyiciro cyo guca imyeyo angana iki kubiganiriza ubwo akiri muto ashobora kumwafekta bikaba byamwangiza ubwoko oya nta kintu birangizaho uburyo uganiriza umwana ukamubwira ngo wabyara wowe ukabikora uragikora ariko uzirinda kwegera ku myaka 11 12 indi bazirinda gukora nta kibazo ariko iyo wagira muri fesibuke umwana abikora ntabwo bijya bipfa koroha kubikora utifashishije uyu muti baza kugura hano bikorwa bite bikorwa mu muco nyarwanda nk'uko byakorwa nicyo nshaka kugira ngo noneho tubwire umuzingo ubake kanya n'ikiganiro kirawe kirambuye nta kindi kibazo nongera kubaza twumve uko umwari umunyarwandakazi cyangwa se umwana w'umukobwa we ubwe ashobora kwikorera iyi gahunda ubundi ndibuka neza nawe wabaga ufite umwana w'inshuti yawe cyangwa se ukajya kwa nyogosenge cyangwa se mama wawe akanabigufashamo akabigukorera ariko ubu ngubu abana benshi biga mu mayitero n'abandi basigaye babimenya cyane bagiye muri segonderi iyo bageze muri segonderi agahura na mugenzi we akabimukorera n'umukobwa akagufasha akagukururira birahasi bigenda bite nyine akakoreshwa iki ni ibisanzwe ni intoki ni ibisanzwe n'intoki ukuru ufata umubiri wawe ukawukurura ushobora nko gufata igihe kingana iki oya ntabwo ari kinini tubikora buri gihe buri mugoroba nko mu kwezi kumwe biba byaje kandi biba bihagije ntabwo ari ngombwa ngo bibe binini cyane iyo bibaye binini bigira izihe ngaruka nta ngaruka bigira ariko ntabwo biba ari ibisirimu kujya kuba biba ari ibisimu ni uko indeshyi bigomba kuba ireshya kuko tuba tugomba kuba ari tumwayeni dusoza noneho tunagushimira akanya keza uduhaye ni iki wabwira abari badukurikiye abari badukurikiye cyane cyane ngewe nkunda kwibanda cyane ku bakobwa n'abadamu cyane cyane kuko buriya iyo umukobwa cyangwa umudamu byagenze neza umugabo icyo agushaka akakibona ntabwo ubwo rwo rusimbuka pe abagabo muri iyi sinama nawe uri umugabo uyizi abagabo rwose iyo wakibuze kiriya kintu uba ushaka ku mudamu biba bibi utangira kumubona ukabona afite udefo n'ubu twutabonaga kubera ko hari icyo wabuze ukatubona ariko mutugane pe wumva uzi neza iyo ufite ikibazo urabimenya ko ugifite niba uzi neza ko ufite icyo kibazo utugane tumufashe kirakemuka mu minsi mike kandi nta ngaruka ngayo nguko rero baca umugani mu kinyarwanda ngo umwana uzi ubwenge umusiga yinogereza ndakeka kuri iki kiganiro hari byinshi uhungukiye ushobora kuba wari ufite ikibazo utari ukizi ushobora kuba wari ufite ubwo burwayi runaka utari ubuzi ariko mbere y'uko ndekura muganga cyangwa se inzobere twasuye mu by'ubuzima bikatubwire ku bijyanye na bamwe mu bavuzi gakondo usanga ahanini mu kwamamaza kwabo cyangwa se mu kugira ngo bagaragaze ibicuruzwa byabo bavuga ngo twongera ibitsina by'abagabo ibi bintu koko birashoboka ku buryo umuntu ushobora kumuha umuti agahindura imiterere y'umubiri we uko yari ateye bibaho birashoboka binabaho hari umuti ukoresha ariko biba ngombwa ko ukoresha buri gihe mbere yuko ugiye gukora imibonano mpuzabitsina ukawufata ukawusiga ku gitsina cyawe iminota itatu mbere ngo ubonane n'umuntu
kiriyongera ntabwo kingana nkuko cyanganaga kiriyongera ariko nyuma y'umaze gukora imibonano mpuzabitsina cyongera kigasubira nkuko cyanganaga bisaba ko ukoresha buri gihe mbere ho imirongo itatu uyu mutu ukeneye ibantuki bameze bate abenshi naba bashaka kwemeza abantu ushaka gukusura bya nyabyo Kabisa uburyo uko imana yakuremye ubu dashobora kuba wakwemeza uwo muntu byanyabyo nko kubitubwira nose nimba ntago se tuvuga abantu benshi ga bapfuzi ko babaho abenshi rero buriya bafata ya miti mbere uko bakora igikorwa birashoboka ko washaka umugore nyuma umugore wakajya yirya kwishakira uwo mupfuzi utubwiye cyane rwose bitewe n'iki kuko bisanzwe abagabo ntago itsina ryabo bingana hari abafite kinini afite toya wa mugore imbara we n'ufite kinini nyuma gahora nawe ufite gitoya azanye gushaka wa mufuzi bisaba ko bagomba kunyurwa kandi nabwo umugore ntago yanyurwa ruko ufite kinini shano kumunyura ufite gitoya kurero ni technique aha ibyo papinda kwemera no mubiye